Docteur, j'ai l'impression d'être bloqué, je suis constipé depuis des jours. On va détendre un peu l'abdomen par le dos, je vais appuyer ici, respirer, voilà. Oh, d'accord, on a un résultat inattendu. ni koko urumva Kennedy ni umwe mu wigeze kuyobora igihugu cya Amerika kera akicwa n'inoza no kutumva ibyo niba ari abapolisi sinzi ibintu cyangwa yishwe n'ubururu. زدن بیادر ما رام جگرخون کردن. قول بحبح بحبح بحبح. قول بحبح بحبح بحبح. I hope you find romance. Nyakimunyo yarakaye uri hariya hirya ambwira ko ashonje mubwira ko wagize akazi kenshi utarahisha yatangiye kugira icyo abikubwira ko ubucece kuhita umusaba imbabazi naho ubundi ntimwakiranuka. Ese mama nuko byagenze reka nze njye kugira ngo noneho ngire vuba. Nubu ntacyo arakora nubu ntacyo arakora rwose none ahubwo inzara irakwiye nyirambo ahubwo mbashaka What? Yes, what? Nawe uteye icyo utazi utabonye. Ubuto bwa so na nyoko. Ngeze mu rutoki mfatwa n'ibishokoro. Ngicyo umusirikare. Wabicuritse? Nabigicuritse gute? Nyako ngeze mu rutoki mfatwa n'abasirikare. Ibyo bishokoro. Nazari amagara tubahamagara ariko nyina wa Yezu waragowe we.
Mbe mugabo kuri ngaho nyamaki mbeho ko mbona waziritse umugozi ku maguru reka reka ibibazo vyambanye vyinshi aho ubona ngira niyahure reka suko biyahura mu kwiyahura ntibazirika umugozi ku maguru bawuzirika mwizosi shire mwizosi hanyuma cefa wapi no yourself a season Look. I am scared. Hey, come here, come. Here? Technologia, Ibrahim! Wow! Thank you! yourself a season大哥，您这嗓门这么大，平时在村里都负责干啥呀？也就村头喊个话，广播坏了顶个班，省个大佬。ibigukoresha namaze kubivumbura ndi iwawe ariko sinabivuga mu kiganiro amavuko oya ajye yitwara neza ese iki afite nyabingi araterekera yafashe agacuma ashaka kunsomya akagwa ndabyanga sinabyanze nakubwiye ngo inango nkweraho cyo ko ikintu nariye iwawe nariye umucinetse niyarurira n'utuboga tub'inyama zo mu nda nkota ku gasani haranavumbuye voka gutya wowe wayihishe fata agapande gatona nawe usigira uraza kwirya nijoro yourself a season yourself a season yourself a season شباب قامت تمطر حالوش کجا آن کاسه و آن کاسه گردان جوانی را hagarano mwereka تبار manga kidogo wewe utapata shida kama mbao wewe ni prak sikia chenye nilikuwa na kushughulikia kadogo nakupiga unasikia tawe wa mjinga
ubaye imbwa wabwira tubona ukabona uri imbwa bubwa n'icya mbere tukora Makwini namuriki Jeannette Nyamenyo namuriki Karebwa n'umuswa ni mwanyibye You may kiss your bride. mfite n'umuvandimwe wanjye wagiye United State yaturutse mu nkambi ya Gihembe witwa Manase umunsi urize cyane wenda vuga shinyika amenyo wowe cyangwa wowe wenda sobanura ibintu ugashinyika amenyo niba mvuze umuvandimwe wanjye witwa Manase kicaza aho ngaho umenye fanta wanzerereze ndabona niba uno muhungu yari kujije da ni content uno ryaje muhungu ngaho mutubwire Nyashi na nyashi umukobwa congo yamuryohanye ndaga Ndabahamagara ariko nyina wa Yezu waragowe we صيتك انا بغني خالد بدلت روح الخلف لا كورة دكتور ندرس ايوه صح خلاص